Yes, ikaze kuri Home Rwanda Band Sale. Iyi ni channel tugezeho ibijyanye no kugurisha imitungo itimukanwa. Aha tuba tuvuga nk'amazu, ibibanza, amapartema, ubutaka mu mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi hose. Twatembereye ahantu bita i Kanombe rero, nyamuneka muri kubibona ko hariya ni kuri kaburimbo. Murabibonye ko n'amatara anyuraho imodoka. Niba hudu nziza, twagiye gusura inzu. Mana yanjye, inzu sinzi uko ndi buyisobanure. Icyo nkwisabira ni kimwe, making sure ko wakoze subscribe. Cunga neza urebe ko wakoze subscribe kuri Home Rwanda Band Sale kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Iyi nzu rero, iyi nzu sinzi uko ndi buyisobanure pe. Iyi nzu ni igitangaza, iyi nzu irakoze, iyi nzu nyamuneka cunga neza. Urebe ko uri busoze video yose, apana kureba agace kamwe ugahita ugenda utarangije video. Tuguhaye ikaze rero, ngwino utere agatebe wicare, urebe inzu, urebe inzu, urebe inzu, mbisubiremo. Iyi nzu ni nziza pe, muri kuyibona. Twayitangiye rero sasa. Aha tugeze ni muri parking. Iyi nzu iherereye ahantu bita i Kanombe mu Busanza, witegeye Kabeza Rubirizi. Ni ahantu heza cyane hari gutera imbere, amakadasiteri meza agezweho, ama etaje muri kuyabona hariya hirya. Iyi nzu rero ikaba iri ku giciro cya miliyoni ijana na mirongo ine. Guys, iri mu kibanza kinini bishoboka, ubuso metero kane magana atanu. Nawe unyumvire, parikingi imodoka enye nini rwose nziza ziparitse neza cyane. Inzu mwayibonye rero, turi kuyitembera, turi kuyibereka ahantu hose kugira ngo muyirebe. Ndebera, reba inzu ukuntu ikoze, yaba ari kuri korutire, yaba ari ahantu hose. Inkingi irakoze, amapave nayo ku mashini, dizayini nziza, guhera mu mapave ukagenda ahantu hose ku nzu ikagira na bariko. Reba inzu irakoze, irabanze ahantu hose. Inkingi, imikandara ikomeye ya nyayo y'amabeto, apana ibintu biraho bisanzwe. Yaba ari kuri korutire, muri kubibona hose hari imikandara ifunze inzu rwose, ku buryo ahantu hose inzu ikomeye ku rwego rwiza cyane. Guys, witonde rero, tugiye kukwereka inzu uyisobanukirwe neza cyane, kandi ndabizi neza ko iyi nzu uri buyikunde. Ifite na bariko rero y'akataraboneka. Tugiye gutembera inzu tuyireba ahantu hose akantu ku kandi. Utuze wicare utere agatebe rwose, ndagusobanurira akantu ku kandi. Iyi nzu ikaba igizwe n'ibyumba bine, salo na sala manje. Yes, salo na sala manje, dushe na tuwarete eshatu, ikagira na ofisi ya gatanu. Muri kubibona, niba hudu nziza cyane. Hanyuma wagera muri jaride, harimo amazing waterfalls. Aya mazi aba amanuka aturuka muri aka ka design baba barakoze, ariko aba ari rotating. Ni ukuvuga ngo ahora ni nko kwikaragaho, mbega ni nko kwisubiraho buri kanya buri kanya agaruka. Yes, ntagatuza. Ni design nziza cyane, itanga amafreshi, itanga fresh air ku muntu uri hano kuri bariko hanze, cyangwa yicaye muri aka kajaride ari gufata fresh air. Guys, tugiye kubanza kugera hejuru rero, turebe bariko ese yo imeze ite. Iyi bariko bashyize hejuru ahantu ushobora kujya gufatira akayaga nk'umuryango, waba uri umupapa cyangwa uri umupapa n'umumama, cyangwa na famiye, mukagenda mugatera y'intebe ziba ziri of course, hanyuma mukicara mukaganira ku bibazo bya famiye, mushaka ibisubizo cyangwa mwenjoyinga ibyo bamaze kugeraho. Ibintu nk'ibyo, ibintu n'uburyohe rero. Hano muri kwibona bariko nziza cyane ya Fiodori ya Rubirizi, nababwiraga Kabeza. Oh la la, hano heza cyane. Ureba uriya mudugudu wa Kabeza, ureba Kanombe ku kibuga cy'indege, ureba Busanza yose. Oh my friend, ibintu biraryoshye cyane. Aya mazi rero ahora asuma gutya, mbega ni byiza cyane, biragaragara neza. Tuvuye turacyari kuri bariko, tubereka ese hejuru hameze gute, ese bariko yacu imeze ite. Reka rero twongere tumanuke, dutembere, turebe ubwiza bw'inzu, tujye mu nzu twinjiremo, turebe ahantu hose. Gazi, uyitonde rwose, ndagusobanura akantu ku kandi. Iyi nzu ni inzu ya kabiri, urenga ikibanza kimwe ugahita uyigeraho uvuye kuri kaburimbo. Mwumva ko rero ini nk'aho iri kuri kaburimbo,
iri ku giciro cya miliyoni ijana na mirongo ine. Aya mafaranga rero uyazanye twaguha inzu yawe ukayegukana. Iyi ni bariko, murabona ko ni inzu iryoshye, tugiye kuyinjiramo rero turebe. Iyi ni double door, za nzu ugize zikingukira mu byerekezo mu bice bibiri, yes, ushobora gukingura imwe ugakinga ikindi. Ni double door muvura, inzugi nziza cyane z'ubwoko bwiza bw'imbaho zikomera. Iyi ni saro tugezemo, saro nini bishoboka. Guys, nkubwira ko iyi nzu aha hantu iri ugiye kuyikodesha amafaranga make ni ibihumbi magana inani y'amanyarwanda, washyiramo ibikoresho bakaguha igihumbi cy'idolari, wumva ko ni miliyoni hafi na magana atatu irenga. Aha rero aba ari poroje nziza cyane ku muntu wayigura agiye nko kuyikodesha. Murareba iyi gypsum iba iri hejuru kuri ceiling cyangwa kuri plafond. Ni gypsum nziza cyane ikoranye ubuhanga, ku buryo ugera mu nzu ugahita ubona ubwiza, ku buryo ugera mu nzu ugahita ubona amarangi bakoresheje, ukabona nyine umuntu wubatse inzu ni umuhanga kandi azi gukora ibintu bigezweho. Kazi muri kureba hejuru amatara meza cyane, gypsum nziza kuri purafo, tukagira na design rero y'akataraboneka TV stand. Oh my god, ibi bintu biraryoshye pe! Iyi nzu ni nziza, iyi nzu ni nziza my friend, abikubwiye TV stand yayo ni nziza cyane. Tugiye rero gutembera twinjire aha, tugeze ne muri saramanje. Saramanje nini cyane pe bishoboka, ku buryo mwakicaramo nka famiye ndetse n'abashyitsi mukenjoyinga ranci cyangwa ifunguro mwafashe mu gihe runaka mushakiye. Iyi ni lavabo rero nziza cyane, ushobora gukoresha mu gihe mugiye ku meza cyangwa muvuye ku meza, mwumva ko ibintu byose ari munange hano. Nta kintu utagomba gusobanukirwa hano kuri Home Rwanda Band Seri, nta handi hantu uzasanga ubusobanuro bw'inzu. Dusobanura dutuje kandi tugasobanura akantu ku kandi, kugira ngo unyurwe, kugira ngo usobanukirwe akantu ku kandi, yes. Ndetse n'ikindi kintu utasobanukirwa ugomba kumbaza nkagusobanurira. Iyo nimero iri kuri screen yacu nicyo isobanura, ugomba kumpamagara ugasobanuza. Waba ushaka inzu ukaza tukayiguha. Murareba nk'iki gikoni tugezemo, oh my god, ni igikoni cyiza cyisanzuye kuri ba badamu bakunda ibikoni byiza binini, bifite ubuhumekero, mwanya wa firigo, mwanya wa kwiziniyeri, aho ushobora kwikubitira uturikeri. Hano muri kubona hejuru ya firigo, yes, wagateguriye umupapa wawe cyangwa wagateguriye abashyitsi, yes. Iyi ni double sink muri kuzibona, granite nziza cyane, utubati twiza tw'umweru n'umukara, murabona ibi bintu biraryoshye pe. Iyi nzu hari inzu ukamera mane kumva nta nubwo wayihaga pe, sibyo? Amatara meza amurika mu gikoni ku buryo kigaragara, akantu kose ku buryo wagatoragura. Aya makaro rero ajyanye n'utu tubati muri kubibona. Mbega uyu mugabo ni umuhanga pe! Igikoni kiri open kitchen, ushobora kuba wicaye muri saramanje ukaganira n'umuntu uri mu gikoni, ntugire irungu wenda ubaye uri umushyitsi, sa depa, yes. Nk'uko rero nabibabwiye, iyi nzu ni ibyumba bine, dushe na tuwarete eshatu, saro na saramanje ku izina moderne, n'icyumba cya ofisi ya bitiyese, ushobora kugikoresha nk'icyumba cya gatanu. Nkubwira ko iyi nzu buri cyumba cyose kirimo garderobe, yes. Hanyuma rero muri kubibona ngo izi za garderobe, iki ni icyumba cy'abashyitsi duhereyeho cya mbere, sibyo? Witonde rwose, witegereze inzu, ndabizi neza inzu urayikunda pe. Ikibazo gishobora kuba icy'amafaranga, ariko niba uzi ko witeguye ku ikofi, ngwino tuguhe inzu. Iyi nzu ni imari wayikoresha mu buryo bwa business, wakunguka cyane kandi bishoboka, kuko ni nziza. Nta muntu ukodesha utakifuza gukodesha inzu pe. Iri ahantu heza, ni nziza ku rwego rwo hejuru, irisanzuye kuri abadamu bakunda inzu zifite ibyumba binini, amatuwarete manini. Ni kubona ko ibintu byose hano kuri iyo nzu birisanzuye kandi bimeze neza. Guys, rero tuvuye mu cyumba cy'abashyitsi, iyi ni ya chambre twafata nka office, cyangwa ushobora no kuyifata nka chambre ya gatanu, byaterwa kuko nacyo si gito. Hanyuma tuvuye hariya rero, tumaze kureba ibyumba bibiri, tugiye kwinjira. Urebe n'izi nzugi turi kunyura mu fura nziza cyane zikomeye, karite nimero ya mbere, murabizi ko arizo ziri gukoreshwa hirya no hino kuri izi, kuko n'imbaho zuruje
ubuziranenge kandi nziza zikomeye mu buryo bwo gukomera ndetse no mu buryo bwa esitetike kugaragara neza. Iyi tuwarete rero duhereyeho hano ukiva muri koridoro, iyi tuwarete igomba gusharinga ibyumba bibiri. Hano tuba tuvuga icyumba gishobora kuba icy'abana b'abahungu ndetse n'icyumba gishobora kuba icy'abana b'abakobwa. Urabona ni tuwarete yisanzuye nini ishoboka, ariko ifite shawa yayo, ikagira tuwarete nziza iri karite, ikagira na mira, ndetse tukagira na lavabo iyi muri tuwarete, of course birumvikana. Hanyuma rero iyi ni koridoro muri kuyibona, ndakubwiye ngo iyi nzira ikeye, inzu imeze neza, ndayigutuye inzu no kuyigeramo byo byonyine uhita wumva uyikunze pe, sibyo? Iki ni cya cyumba rero nababwiraga, urabona ko buri cyumba gifitemo garderobe. Reba ayo matara hejuru, ntabwo ari twa tundi twakaduhunyeza, ni ya matara meza atanga urumuri rwiza kandi agatanga urumuri rudateje ibibazo. Iki ni cya cyumba cya kabiri nababwiraga muri bya byumba by'abana. Aha rero aba basharinga iriya tuwarete twabonye tukinjira muri koridoro, sibyo? Nibo bayisharinga, ibyumba bibiri bisharinga iyi tuwarete, nayiberetse mwayibonye. Hanyuma tugiye kujya he? Tugiye kujya kureba rumu purinsipali, icyumba cyo kwa bosi of course. Yesa, hano ya koridoro turinjiye rero sasa. Aha winjira ku rugi, aka kabati muri kubona nako inkweto turi buze kukabona. Aha rero twinjiye ni mu cyumba cya purinsipali. Iki cyumba ni master bedroom, ni icyumba cy'umuryango of course birumvikana. Ntabwo ari kinini cyane pe, gifite metero enye kuri eshatu, murumva ko ari icyumba cyisanzuye. Ntabwo ari kinini cyane, ariko ubunini bwacyo bwagukiye kuri uyu mwanya baretse gushyira mu cyumba ngo bahuruturire rimwe, ahubwo bakawushyira ukwawo wa garderobe, urwambariro ndetse na tuwarete ikajya ukwayo. Nibyo bintu byatumye kino cyumba ukigezemo wabona atari kinini pe, ariko ni kinini bishoboka kuko ntago umuntu acyambariramo cyangwa ngo agikoreremo dushe nk'ibyo tugenda tubona mu zindi nzu zitandukanye. Biri ukwabyo, yes, dressing room iri ukwayo ku ruhande na bathroom ikaba ukwayo. Murabona ko rero ni ibintu byiza bisobanutse. Aha rero twinjiye ni muri dushe na toilette byacyo, urabona ko ni ibintu by'ibisirimu, ni toilette nziza, ni dushe nziza. Yes, biragabanije ku buryo niba bose ari muri dushe atagomba koga amazi ngo atarukire kuri toilette of course birumvikana. Shower nziza, mira, tukagira na lavabo, yes, yo muri dushe na toilette, ku buryo ugomba kugira. Iyi toilette iri mu bwoko bwa mirano ndetse n'iyi shawa, murumva ko rero ni udukoresho twiza dukomera kandi turi moderne muri iki gihe turi gukoreshwa cyane. Guys, mpora mbibutsa ko rero gushora imari muri uru Rwanda ni ibintu bigezweho cyane muri real estate. Dufite umutekano, nta kibazo wagira rwose, waba uri kugura amazu yo gukodesha, yes, yigure uyituye tuyigukodeshereze. Ni nko kunyuzaho kubona umupangayi, niba hari ikintu kiri ku isoko muri iki gihe n'amazu akodeshwa. Ushobora rero kuza ukagura inzu nk'iyi nshyashya, abapangayi baba bayikeneye ku rwego rwo hejuru, ntabwo ari amakabyankuru, ni ibintu byihari byigaragaza. Ntabwo dukabye rero tuvuga ibintu biriho, inzu urayizana tukayigukodeshereza, upfa kuyigura gusa ubundi bintu ukabitubaza. Hanyuma rero aha ni mu gikari, murabona ko hisanzuye bishoboka, hari ibaraza. Reba igikari my friends, reba igikari, yes, urebe noneho na korotire, reba ko izi nkingi bagiye bashyiramo. Nakubwiye ngo uyu mugabo iyi nzu yarayitondeye arayubaka pe, aya mafaranga yayo rero irayakwiye. Guys, karibu rero muze tubahe inzu kuri Home Rwanda Bandiseri, nicyo tubereyeho ngo tubafashe. Yes, ifite anexe, ifite ikigega cy'amazi, ifite igikoni cyo hanze, ifite tuwarete na dushe byo hanze by'umukozi. Murumva ko ibintu byose ni munange. Niba iyo mirastone bubatse, iyo miravuari my friend y'amabuye, bakubitaho n'imikandara y'amakonkriti ku buryo mbega haba hakomeye ku rwego rwo hejuru, nta mpungenge wagira. Karibu rero muze tubahe inzu nziza cyane. Iyi nzu ni akataraboneka, inzu ni nziza pe, ntimugire ngo ni amakabyankuru.
wowe ushaka gushora imari mu kugura no kugurisha ndetse no gukodesha muri iki gihugu, karibu ngwino tuguhe imari zirahari, iz'amafaranga menshi n'iz'amafaranga aringaniye ndetse na menshi cyane, turahari kandi turazifite ku bwinshi. Ndabashimiye rero kuba muba mwabanye natwe kuri Home Rwanda Bandiseri kugira ngo mudutere imbaraga mu byo dukora. Ndabashimiye, mukomeze mubane natwe umunsi ku wundi, mukora like, comment na share bikagera ku bantu benshi. Ushobora kuba udafite gahunda yo kugura ariko ukaba ufite mugenzi wawe wagura, wayimwereka rero akaza tukamu